So birababaje, birababaje rwose, birababaje cyane. Hano turi ni muri Rusizi, by'umwihariko mu murenge wa Mururu. Birababaje rero ku bintu byabereye aha hantu. Nk'uko mubibona kuri screen yanyu, dufite inyama cyangwa se uruhande rw'inka ziri mu mufuka, ndetse n'izindi zitarashyirwa mu mufuka ziri hasi. So rero hano mu by'ukuri nibwo nari mpageze, nsanga abaturage barahashagaye, barimo baragira bate? Barimo barafunga izi nyama. Izi nyama rero abajura kuri iyi tariki ya 17 z'ukwa 4 2026, abajura bagize batya, mwihangane uruyuki rurundiye, abajura bagize batya biba inka. Mu by'ukuri birababaje kuko iyi nka yari imbyeyi. Nk'uko mubibona yari imbyeyi, ni inka nini, kuko iki ni igice kimwe, ikindi bagitwaye. Bamaze kwiba iyi nka rero, bageze ahantu, nk'uko mubizi inzego z'umutekano iwacu ziba zikora, ziri maso, haza kwibeshywaho gatoya, basa inzego z'umutekano zisanga bamaze kuyibaga, bamaze kuyica. So rero abajura barikorera, bikorera izo bashoboye, izindi zirabananira, niko kuzisiga ahangaha, niko kuzisiga ahangaha nk'uko mubibona rwose mu mashusho yanyu. Ni ibintu bibabaje cyane. Ibi mbabwira si blague rwose, ntimubyumve nka blague, niko kuri, niko kuri cyane. Urumva ko rero ubujura burakabije, ubujura burakabije rwose. Umubyeyi bamukuye ku mata, umusaza bamukuye ku mata, ni inka yakamirwaga umuryango we n'abana. Ariko rwose leta idufashe, iyo aba bajura nibajya bafatwa bajye bakanirwa urubakwiriye. Njyewe rero nitwa.